Nitwa Mureshimana Sandrine, navukiye mu mudugudu wa Murama, akagari ka Mbuga, Murenge Nyabinoni, akarere ka Muhanga. Yitwa Mureshimana Sandrine, yavutse nk'abandi bana ndetse n'abandi bose dukunze kwita bo mu mbyeyi. Gusa yahuye n'amahirwe make mu buzima kubwo kwihakanwa na se akiri umwana, ndetse aza kuba imfubyi abura mama we ku myaka mike 10. Naravutse nisanga mba kwa sogokuru, nabaza sogokuru na kaka na mama bakambwira ati papa wawe yarakwihakanye. Mama yapfuye mfite imyaka 10, ansigana murumuna wanjye ubwo afite imyaka 16, yakomeje kubona ubushobozi wariga. Inzozi yakuranye zo kuzaba umwarimu cyangwa umuganga zagiye nka nyombere. Ibi byose ni ukubera ubuzima. Ubu ni umwe muri ba bandi batuma Kigali yitwa the cleanest city in Africa. Numunyura uzamuhereza ukuboko, ndabizi uzishima ndetse uzanamwigiraho byinshi. Give her a hand. Give her a hand. Give her a hand. Nitwa Mureshimana Sandrine, navukiye mu mudugudu wa Murama, akagari ka Mbuga, Murenge Nyabinoni, akarere ka Muhanga. Muhanga. Uburyo naje nisanga inaha mu mujyi wa Kigali, hariho umukobwa witwaga Uwamahoro Kevine, wakoraga hano nyine yari mu famille, nawe yakoraga akazi k'ubukirina. None hajya barambwira ati mu kazi k'ubukirina harimo imyanya, nawe akazi k'ubukirina nimba agashobora nawe azaze gukora. Ubwo rero nanjye rero sinamuhakaniye kuko nari mfite amavamuhira yo kujya nanjye nkakora nkiteza imbere. Ubwo rero nanjye ndangije ndatega ndaza ngiye n'akazi k'ubukirina, nsanga nyine nta karavunanye, ariko nyine nta kuntu nyine abigenza nawe ukeneye kugera mu mavamuhira bitewe n'uburyo kijyaho kwiyumvamo mu bushake bwawe ati nanjye ngomba kugera aho abandi bageze. Nanjye ndaza ndakubura, mbona akazi karagenda nta kibazo. Ese yakuze ate? Yakuranye izihe nzozi? Incamake z'ubuzima bwanjye, naravutse nisanga mba kwa sogokuru, nabaza sogokuru na kaka na mama bakambwira ati papa wawe yarakwihakanye. Avuga ni se nkihakanye kubera iki? Ati nyine mu buzima bibaho. Ubwo ngubwo rero ndakura ngeze mu myaka 10, mama yapfuye mfite imyaka 10, ansigana murumuna wanjye ubwo afite imyaka 16, yakomeje kubona ubushobozi wariga. Jewe ngeze mu 6 primaire, nageze nako mu 4 primaire, akaba barapfuye nsigana na sogokuru. Sigaranye na sogokuru ngeze mu 6 primaire ndakora, zikara uzajya akandira kuko afite ubushobozi n'abayitabye Imana. Yitabye Imana ukumva nyine asigaye n'ipfubyi buri ubushobozi. Ngo mu mwana wanjye twasigaranye, mama wacu umwe mwemera kumurihira arakomeza njye ndicara. Ubwo rero nkomeje kwicara ndavuga ni se ko njye nkamukora buri kimwe cyose nkakibona, umunsi bizagera mu myaka 25 nkeneye kujya kubaka urwanjye bizagenda biti. Ni gute se yisanze Kigali muri ako kazi akora? Ubwo ndangije rero nkajya nshakisha inshuti ze hirya no hino ku ruhande. Ubwo ndiwe yaraje mu muhanda nyine mu famille mu kazi akora, yamamaga se ni mu kazi biragenda, ati biragenda se n'akazi k'ubukirina agashobora. Icyambere perezida yavuze ko ari gukora amaboko mu mufuka, jya gukora akazi kakunaniye ugashaka kandi. Ubwo ndangije n'intaribi, none hajyaho mu kazi hatangiye kwangaza kuko harimo imyanya, nanjye aramamaga ndaza ndiyangaza, nanjye nsanga ibyangombwa basabaga nanjye nsanga ndabyujuje. Hari byinshi yajyaga yifuza akabibura bikamubabaza. Nyene biterwa hari igihe nyine ku ishuri mama nk'abanyeshuri, umunyeshuri mugenzi wawe akamana agiye kugura biscuit, wowe ubwo bushobozi ntabwo ufite. Yajya kugura irindazi ukabona ubwo bushobozi ntabwo ufite.
ukavuga ati ariko ubu nibwo Imana ngiye yagiye kandema igatuma mba gutya abandi bakiteza imbere bakabona ibyo byose. Ubwo ngubwo rero iyo ugiye ukabibona gutyo ariko ubushobozi bwisanzemo cyangwa se n'ibibazo numva ariko ujya ubibona mu bibazo ukabyakira ukabiharira Nyagasani. Iminsi Kigali y'inaha uko byari bimeze, ubuzima bumanza kugutonda bigaterwa nyine n'imihahire uko uyibibona mu mujyi cyangwa mu cyaro, nimba usanzwe byose ubibona, nimba wanywa musanzwe mutema inkwi igiti mukabona inkwi, inaha rero ni ugucana ku makara. Ubwo ngubwo rero byose ujya kubyakira mu buzima bimanje kukugora. Ubwo ngubwo rero ugenda ufata gake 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 kugenda uzamuka nuko mu bwonko bwawe ugenda ubitekereza, ukabona byose n'ubuzima busanzwe ukabyakira. Ku munsi wa mbere ikintu cyamanje kungora, twaratashye tugeze mu rugo ati ni ukujya guhaha. Ese kujya guhaha ubu ngubu turahisha amafaranga angahe? Ubwo ndibuka nifite 5,000 byonyine nibyo nari nsigaranye. Ndavuga nti 5,000 nsigaranye ibyo bizadutunga ukwezi kose. Ubwo ngubwo ndangije arambwira ati rero hariho ahantu ku miryango dusanzwe umuntu ajya gukubura akabona udushyimbo akabona impungure, imari zagiye igenda idufashamo gake gake bizamuka. Ubwo twaragiye duhahisha 2, ubwo hasigaye 3. Ejo turayaza turakora, none hanyije arambwira ati kuri muryango wo hakurya no uzajya kubura, undi ni njyewe uzajya kubura. Ubwo uzajya uzana duteranyirize hamwe tubone uburyo tuprofitire cyangwa muri amafaranga ufite, nimba ibishyimbo byatubanye byinshi tugurishe, nitumara kugurisha dusigane n'ibikeya byo kuzajya turya. Ubwo ndangije tubyakira gutyo nyine ubuzima burakomeza kugeza saa izi ngizi. Akazi k'uburukirina narahageze, bampa ibikoresho byose bisabwa byo mu muhanda, umwambaro n'umweyo, bampa n'imifuka. Ubwo barangije bajya banyerekera uburyo ki bakubura. Ubwo nawe ukubura nyine ujya ukareba ikinyabiziga nimba kiraturuka ruguru cyangwa kiraturuka hepfo, nawe ukareba uburyo ki urajya ukiyeranje ugakubura ku buryo utarakibangamira kigahita nawe ugakomeza. Ese ubu ngubu ubuzima bahayeho bwo bumeze bute? Ku mafaranga mpembwa hari ukuntu bigera nyine haje nka za sosiyete, ukajya ukiga mukavuga ati kuko uteganya h'ejo hazaza, ukajya ukiga mwone ugakoteza 20 ya buri kwezi. Ugasigaye ukajya ugakuramo yo kwishyura inzu nayo kugura n'inkweto zashaje cyangwa imyambaro, biterwa nuko nyine mu buzima bwawe by'ikeneye uko ubibona, ugakuramo n'andi yo guhaha. Ese hari icyo yifuza kugeraho mu gihe kizaza? Ubuzima bw'ejo hazaza niko ngomba gukora mfite amavamuhera, bitewe n'ibyo ndiko n'abagenzi banjye bamaze kugeraho nanjye nifuza kubigeraho nkazamuka. Nkiri umwana mutoya numvaga nanjye nzi nkazateza imbere sogokuru na kaka kuko aribo babyeyi narasigaranye, bazavamo umuganga cyangwa umwarimu. Mu kazi nkora iyo nkabona nk'umuntu mfasha, nkabona nk'umuterankunga, nakwiga kuvaho imipira. Byaterwa n'amafaranga mba narizigamye, abura ubwo umuterankunga akanyongerera. Sana tuza kumuganga n'umwarimu, ubwo nyine nose hari igihe kigeraho nyine ubuzima bugucanze ukabiparika ugatekereza ibindi. Sandrine agira ibimushimisha. Ikintu kinshimisha mu buzima bwanjye ni ukujya nkaganira na bagenzi banjye tukungurana ibitekerezo by'ejo hazaza, no kujya nkabona mugenzi wanjye twavukiye rimwe akiriho, hariho n'abandi bapfuye. Ibyo byose nta kintu kitatuma wizera imana. Nagira inama bagenzi banjye kutajyaho ngo wigaye uko uri kose, waba ufite amaboko, waba ufite amaguru cyangwa waba utayafite. Icya mbere amafaranga ubonye bitewe n'uburyo ki uyagera cyane uko wiyumvamo mu bitekerezo byawe, yose usiba kuyasesagura ukajya ugakoresha mu buryo ki ubona bikwiriye, nuko ubona ejo ugateganya nawe ejo hazaza, ugakora amaboko mu mufuka nta kidashoboka. Uriteguye gufata ukuboko kwanjye? Ndabyiteguye. Next Hope TV yamuhereje ukuboko, nawe numunyuraho muhereza ukuboko, bizamushimisha ndetse nawe uzataha wishimye. Usanzwe mu kazi kandi komeza ukora akazi. Komeza ukora akazi ugakora ugakunze, ndabizi neza kazaguteza imbere.